Niko, urabona kuntu imashini yawe ikuramo amazi mabi cyane, mugabo ikuramo amazi mabi cyane kabisa. Ayo yose nayo yanyweye rwose irayanywa irayarangiza mugabo. Uyakuye mu iyi mashini yawe uko wagiye uyakuramo uko turi kubibona. Mugabo urakora kabisa. Uko igahundi gavuyemo nako ivanamo n'amazi. Y'amashini gahita ni ukuvuga ngo izi ntebe zose turabona ni umaze kuzoza ukoresheje imashini zose turi kubibona ko ariko uri kugenda ubigenza. Ayo mazi yose niko urimo uragenda uyakuramo. Aha ni hahandi rero dukomeje kubona agashya gatandukanye, aho ubona umugabo wihangiye umurimo akoresha mashini. Aha ni muri Nyarufunzo werekeje muri site, niho wamusanga. Usanga akora ibikorwa bitandukanye, usanga azi gukora cyane yoza intebe. Rero akenshi uyu mugabo ni umuhanga cyane mu koza intebe, afite ikoranabuhanga rikomeye cyane, kuko uyu mugabo iyo ari koza intebe akoresha ubuhanga. Chao chao, muzamukomeza mumukurikirane kuko afite intebe nyinshi cyane cyane, azikoza cyane. Ufite akazi rero wamurangira nimero nizazindi tuba twarabashyiriye ku rubuga, muzazamukomeza muzikurikirane. Ni umuhanga cyane, azikoza intebe cyane. Mbere ryiwe akenshi rimaze kumuha imodoka, rimaze kumuha igare, rimaze kumuha inzu nziza. Namwe murabyirebera, murabona inyubako nyinshi cyane amaze kuzamura. Uyu ni umugabo wabashe kwiteza imbere cyane, murakoze cyane.